nibyo ndabishoboye uretse no guca hejuru y'amazi mfite n'ubushobozi bwo kumara mu iminsi itatu cyangwa itanu ihembe ryanjye ryaka karondozi ikindi mpite ngenda ku nyanja n'amaguru ngende ngere kuri kiriya kizimba n'ibibana ngombwa nongere nguruke ngaruke nkari no mu bwato nagiye bumbashi abantu bakababesha ngo baje kureba mukasa abundi abantu bajya aragurutse mana nitwa Gasore Pacifique Nyanja y'amahoro abenshi muranzi ubu ngubu rero nkaba naje kwiyakira hano Amazing Beach ku mashyuza ni Rubavu hano Gisenyi ni ahantu heza hameze neza hari ifi nziza iryoshye muntu waba uturutse ahagana ushaka kwiyakirira hano ku mazi ku Gisenyi kabisa ndakubwiye hano Amazing ku mashyuza Amazing Beach ni ahanga urabona ko mvuye no mu mazi uroga hari ubwato urumva bukagutembereza ikiyaga cyose ebana antuka vrema muntu utaziyakirira hano ebana unapoteza mujye mwishima mukiriho ubuzima ni bugufi aje tuzapfata ibisige nzovugira icyo babwira nanjye nitwa Bahizi Venosti Nzovo alias Maitre Nzovo nanjye ndi hano Igisenyi ku mazi Amazing Beach hano ku mashyuza hano haba isamake iryoshye cyane isamake no ya mbere noneho bagukora agafiriti noneho bagukora ibyo bita micupu ibintu byose birahari kuko bakurobera isamake bayivanye mu Kivu bakayivanamo ihiye ugahita uyidama mu mavuta ugahita uyidama buri wese waba ushaka no gutembera mu kiyaga cya Kivu baragutembereza antuka vrema muntu uturutse Kigali muntu uturutse hehe mu ntara zose zo mu Rwanda yakirira hano Amazing Beach ku mashyuza ni imbere ya Brasserie Gato Kido. Yes, reka nizere ko umeze neza udukurikirana umunsi ku munsi wakoze subscribe mu rushimira cyane aho utarikora ibindi mwanjye kugira ngo ikore ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye ne bucece mu gace umwami Mbyeshu nyuma nkokora mu bice bigiye bitandukanye ndabemera cyane aho muba muri mudukurikirana umunsi ku wundi nizere ko umeze neza cyane nawe utameze neza ndagukomeje cyane Imana ikorohereze iyo umunsi iyo bitameze neza ejo bibasha kugenda neza abari mu bice bigiye bitandukanye mu ngendo zitandukanye mbifurije kugira urugendo ruhire abari kudukurikirana bari muri taxi cyangwa akwasere muri kwerekeza mu ntara zigiye zitandukanye amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba mu mujyi wa Kigali ndetse namwe aho muri hose mbifurije kugubwa neza cyane wafunguye iyi videwo nimba ari ku manywa cyangwa ari nijoro cyane nimugoroba nkwifurije ibihe byiza gukomeza kugubwa neza cyane nkaba nibereye mu bice bigiye bitandukanye nibereye ku Kivu ahangaha ndi ni Nyamasheke rwa rugendo mba ngenda mbashakiramo inkuru ziba zitandukanye hirya no hino kugira ngo mbashe kubanezeza cyangwa mbashe kubagereraho mutajya mugera uyu munsi rero nkoreye intro mu mazi nk'uko muri kureba hari kunarukira ku nkweto ingone nkururiyemo menye ntago nazaba nkoreye intro mu mazi nk'uko muri kubireba ariko mbere na mbere reka mbanze suze abadiaspora mwese aho muri rusange aho muri bifurije namwe kugubwa neza cyane abumva uri muri gukinyarwanda mwese ndabashuje cyane amanywa nijoro imvura igwa izuba riva turakora cyane kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane nanone wowe utameze neza mu mutwe ufite stress zitandukanye nyarukira kuri Amazing Beach ni Amazing Beach hari byinshi bigiye bitandukanye ni no stress hari ifi nziza ndetse hari n'amafu bibutse ko naho hari Kivu ni hariya kuri Brasserie ari hafi y'amashyuza uce kuri Bralirwa kuri Amazing Beach hari byinshi bigiye bitandukanye wirira ifi nziza cyane imeze neza wicariye mu mazi utuje
umeze neza ubundi ukaruhuka mu mutwe ndetse byinshi bigiye bitandukanye serivisi zaho ni nziza cyane kurikirana iyi video uhamagara nimero zihari bakuyobore ubundi wenjoyinge nubundi baravuga ngo nuwimye apfa nkuyahuye okay reka no kurondogora cyane ukuntu gahunda rero zimeze ikimagarikishije ahangaha uyu munsi hano hagiye kubera ibitangaza urabizi ni kiroso abantu bajya bavuga ngo se kukimba nta bibwiye muranzi abatanzi cyangwa barebye iyi video bwa mbere ni kiroso cyangwa ubucece mu gace sawa sawa show ahangaha muganga mukasa yakoze byinshi bigiye bitandukanye yagenda gukora byinshi bigiye bitandukanye ariko uyu munsi agiye kutwereka igitangaza cyangwa imbaraga ze zidasanzwe wagiye kuzitwerekera ku kivu cyangwa ku mazi kugira ngo babone ko afite imbaraga zidasanzwe itandukaniro ry'abandi bantu n'itandukaniro rye n'abandi bantu izo mbaraga rero agiye kutwereka imbaraga zo kugenda hejuru y'amazi imbaraga zo kugenda hejuru y'amazi murabyumva mute muze gukura kuri iyi video ntimukureho amaso mukomeze muyikandeho ariko rero nanone kureba video ntukure subscribe ni ikosa ritari ryiza abantu mwe nimba nta shyari nta mutima mubi mujye mukora na subscribe kabisa batarayikora noneho rero nkora ku bwanyu ngenda mbaha show ziba zigiye zitandukanye ku bwanyu kugira ngo mwishime kandi mugubwe neza iyo iki gitangaza kigiye kuba mukasa ngo agiye gukora cyo kugenda ku mazi nagira ngo two kuza gukuraho kamera kamera ntago turi buzikureho murebe ngo aragenda hejuru y'amazi ngo afite imbaraga zidasanzwe aragenda hejuru y'amazi gutya ayakandagiye murabona turi ku kivu aya ni amazi dore aya ni amazi turi ku kivu agiye kugenda hejuru yo ku ngo y'amazi azenguruka kino kivu ngo yambuka agere muri Kongo ndetse agiye kwakorera ibitangaza bitandukanye ubwo rero muraza kubikurikirana iyi video muyikurikirane reka ukuntu nabaye nkweto zanjye zatose murakurikirana iyi video kugira ngo murebe ibyo bitangaza mukasa agiye gukora ubwo ibindi byose nimukureho kamera shene yacu ni iyo ngiyo ni sawa sawa show ni show ko tugomba kugenda tuba zigiye zitandukanye murabizi rero reka tugumane ibindi tubibereke mukasa rekaze adukorere ibyo bitangaza nkuko nari mbibabwiye ko ngiye kuganira na mukasa ndetse hari na byinshi agiye kutwereka by'igitangaza agiye gukora mukasa muraho neza muraho wakana jyewe mpurujwe n'abaturage bari bari bavuga ko ngo ugendera hejuru y'amazi kandi n'ubu ngubu ngo ugiye kugenda nagira ngo ubanze tugambere na mbere y'ibindi byose tugwigaze kuri sawa sawa muraho neza bantu banjye bavandimwe banyarwanda badespora abari muri Amerika Australia Uganda Tanzania muri Congo cyane abakurikirana kuri sawa show mwese turabashuhuje muri amahoro araka video kawe nabonye n'abakurikirana kuri Enon TV mujye mukurikirana naho muharebe kuko hari byinshi nkunda kuba byanjye araka video kawe nabonye ku mbuga nkoranyambaga uri mugenda hejuru y'amazi none rero niyo mpamvu nanjye nakomotse Kigali nkaza hano Nyamasheke ku Kivu ngo uhakorere ibitangaza hari n'abantu tubwiye ko ugiye kugenda ubu ngubu ufite urugendo ugiye kugenda kandi ugiye guca hano ngo hejuru y'amazi ibyo bintu babitwereka birashoboka ndabibabereka birashoboka ibingibi nibyo ndabishoboye uretse no guca hejuru y'amazi mfite n'ubushobozi bwo kumaramo iminsi itatu cyangwa itanu ihembe ryanjye ryaka karondozi ndi kumwe n'ababyeyi ndi kumwe n'abasogokuru na basogokuruza nibereye mu nyanja nta kibazo na kimwe mfite njye nta bwoba nta kibazo cy'inyanja ngira ibyo ubu nanagiye ubu tuvugana uretse kugenda ugiye kugenda ugiye kujya ahagana ngiye kujya Lubumbashi
Lumumbashi mu kazi cyangwa ngiye mu kazi ngiye guhana ngiye ndi umuhanyi sinkunda abantu bahemukira abandi sinkunda abarozi birirwa bagirira abantu nabi sinkunda abantu bateza abantu amahembe abandi bakateza abazimu abakaranda bo bose birirwa bohereza abantu imyuka mibi ntago mbakunda ubu ngiye guhana Lumumbashi kandi ndagiye ntago nyine baranze uranyumva sha Mukasa reka rero twirebere uko ugenda tujye gukurikirana ukuntu Mukasa agiye kugenda ngo agiye kugenda ejo y'amazi ahita ngo aguruka ajye gufasha abantu rero ibindi reka nze abitwereke nimukuraho amaso yanyu kuri kamera ubu tuvugana yewe ngiye kubikora ngende ku nyanja n'ibirenge ngenda mwese mubireba nyine hari abantu batajya bemera ibintu bamwe bakavuga ngo buriya Mukasa, Guarabe, Sango, Tango, Nibraka, we are now Gavari Braka. They were Imamu and Urotoko Moyungu, Nago Jarangongako, as an Akamera and Gavino Kumpa Tariko, Nanichi was Namu Vivone, Nisio Sivone, De Kubareka, Bam Fotore, Ichindi, Mitenja and Akunya and Janamaguru, Jendanger Kuchirachi Zimba, Nibanangong, Nonger and Guru Kengaru Kenari no Mugat. You can't get a command. I wonder why no, but I'm going to go to the house. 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 I'm going to go